biri cyangwa makumyabiri kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Haleluya. Bivuze byose igisigaye reka dusangire mu minota mike yagera kuri 20 niba myinshi ni 30 kugira ngo dukomeze tugabagabane byose. Haleluya. Hariho gukiranuka kwa muntu guheshwa nibyo akorera Imana kudaheshwa no kwizera. Twaganira ijambo ryo kwizera mu gitondo, tugerageza gusangira mu ncamake kwizera icyo ari cyo, kandi twasanze ko nta handi kuza kuzanwa no kumva ijambo rya Kristo. Kandi ijambo rya Kristo twasanze ari ubuzima bwa Kristo ubwe, ntabwo ari ibihamya Kristo, ahubwo ni Kristo ubwiwe niwe jambo ry'Imana. Haleluya. Yesu amaze kuvuka ku mubiri yavukiye mu Bayuda, asanga abafarisayo n'abanditsi, asanga bafite icyo bitaga gukiranuka. Turaza kugenda tubiganira bukeya mu minota mikeya, nta urambirwa muri mwese. Icyakora simvuze kurambirwa kundi gusanzwe, ndavuga kurambirwa kw'iminota, nta urambirwa naho kurambirwa kw'ibindi byo abantu basanzwe barambiwe titwo bipfa. Hari inzira Yesu yaje guhishura yari ihishwe ubwenge bwa muntu, kandi arabihamya ngo niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo. Nta muntu ugera kwa data atamujyanye. Ariko amaze gushika asanga hari inzira nyinshi abantu barimo, kandi batekereza ko zose zigana ku Mana. Aza guhamya ko ari we nzira wenyine, kandi aza guhamya ko ibindi abantu bibwira ari ikinyoma, iwe niwe kuri wenyine, kandi aza guhamya ko ibitari we ari urupfu, ari we bugingo wenyine. Ubwo bugingo rero Imana yahaye abantu kubw'urukundo yabahaye, twabwiwe ko buheshwa no kwizera uwo yatumye. Ntabwo buheshwa cyangwa buzanwa n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyo mu isi, ahubwo buzanwa no kwizera uwo yatumye. Amaze kubyiruka, amaze kugenda yigisha mu masinagogi, dusomyira ijambo, abwira aba bantu yasanze bakora ibyo gukiranuka, arababwira ngo ibyo mwita gukiranuka ni ugukiranirwa mu maso y'Imana, nk'uko Yesaya yari yarabihamije ahanura, aravuga ngo y'Imana irebye gukiranuka kwa muntu ngo ibone ari ubushwambagara. Ni ukuvuga ngo gukiranuka kwari kubikiwe abantu ni kumwe gusa, ni ukubonerwa muri Kristo Yesu, kandi guheshwa no kumwizera. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Reka dusome hano mu Baroma twitonze, kandi ibice 10 murongo wa mbere, Pawulo aravuze ngo bene data, ibizo umutima wanje wifuza n'ibyo nsabira Abisiraheli ku Mana ni ukugira ngo bakizwe. Ndahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana, kuko Kristo ari we amategeko asohoraho, kandi ni we uhesha uwizera wese gukiranuka. Haleluya.
Hallelujah. Noneho ngo abitegereze abona bafite icyo bita gukiranuka ngo aje kwigisha abigishwa arababwira ngo kwizera kwanyu ni gukiranuka kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi n'abafarisayo ndimuzinjira mu bwami bw'Imana. Gukiranuka kw'abanditsi n'abafarisayo uko bari bafite kwari kuva mu mitekerereza ya muntu yubahiriza ibyo atekereza ko ari by'Imana imushakaho. Ariko gukiranuka tubwiwe guheshwa no kwizera Kristo no kudasohoza ibyo umuntu atekereza Imana imushakaho, ahubwo umuntu utekereza agasenywa n'Imana hakubakwa umutima mushya umenye iby'Imana ishaka. Haleluya. Twaba turi kumwe? Yego. Kuko uyu mutima abavandimwe tugira duhora twishinja amakosa nuwa kamere ntuzubaha Imana kugeza iteka ryose keretse nurimburwa. Ukarimburwa niki? No kwizera Kristo ufite ubushobozi bwo kurimbura. Haleluya. Haleluya. Dukunze kuganira rya jambo ry'uriya mugore wafashwe asambana. Abatari basambanye nibo bamushinje amakosa ariko nk'abakiranutsi. Ni ukuvuga ngo mu myumvire ya muntu uwafashwe niwe munyamako. Baza bavuga ngo umujura nufa, ariko Yesu yabisa abajura batibye abita basambanye batafashwe, abita abicanye ntawe bishe. Kubera iki? Kubera ko byari biri muri bo, muri wa mutima wa kamere. Paulo yabigaragaje mu Bagalatiya, aravuga ngo ibyuzuye umutima wa kamere n'ibiriya byose bitubamo ni ishari, ni urwango, ni ukuroga, ni ugusambana, ni ukugomanwa, n'ibisa n'ibyo. Turi kumwe? Noneho ibo bakagira ngo igihe batarabisohoza ngo nabakiranutse ngo bafatire umuntu mu cyuho bamuzanira Yesu kumushinja icyaha, arababwira ngo muri mwebwe udafite icyaha naba ari umushinja. Noneho ngo habura n'umwe kuko ibyaha byabashinje mu mitima yabo. Murabizi ko ibi byaha bihora bidushinja mu mitima yacu, nicyo duhora twirega. Siko? Ariko hari uwaje kumaraho icyaha, kandi icyaha si icyo dukora, nicyo turi cyo muri kamere. Noneho abafarisayo ibo bakagira ngo kugumana umutima wa kamere, bariko bakora ibyo batekereza ngo niby'Imana ishaka, ngo niko gukiranuka. Yesu ahindukira abigishwa arababwira ngo kwanyu gukiranuka ni kumera nk'ukwabo, ntikuruta ukwabo, nta bwami bwo mu ijuru muzabona. Haleluya. Haleluya. Ubwo yaravuze ngo gukiranuka kwanyu ni kutaba njyewe, kandi nta bwami buza butura mu bundi bwami. Hagomba kubaho kurwana kw'aya mambi yombi, ubu bwa Kristo bugatsinda ubu bwa Satani butubamo, Kristo agasigara ari we gukiranuka kwacu, Kristo agasigara ari we bugingo bwacu, Kristo agasigara ari we byose byacu Imana ishima. Haleluya. Haleluya. Yesu yita abafarisayo ngo ni indyarya, batangajwe n'ukunda abatutsi. Nta cyaha cyabagaragaragaho mu buryo bw'umubiri, mu buryo bufatika. Bagaragarwagaho n'ibyiza bakorera Imana. Ariko Imana ireba mu mutima hihishe. Uku turi mwabicanyi, turimo ibintu bidashoboka. Reka mvuge nk'umuntu. Ubu nyine uwovuga ngo twese imitima iza ahangaha, umuntu mugenzi wawe abona uko umeze, nta wo kwemera muri twese. Uku n'ubu mpagaze ni urugero gareka nivuge, kuko nije uhagaze imbere y'amaso menshi. Bamwe ko baravuga ngo iyo agwa hariya ni urugero, simvuze ngo niko mwavuze. Urebe nk'ibyo nawe bigatunguka nk'aha, sinje wo Gilson ni wewe wozigira. Ni ukuvuga ngo gukiranuka kw'abafarisayo kwari
ukugaragaza ibyiza bakorera Imana ari ku imitima yabo itandukanyije n'itandukanywe n'Imana kuko ari umutima w'icyaha witwa ngo ni umutima wa kamere. Yesu yaravuze ngo Yesaya yavuze ibyanyu neza yeruye ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa ngo ari ku imitima yabwo indiku. Muzamugira ngo ibyo dupfa nibiba mu mitima y'abandi nibiba mu yacu sukuri. Yesu yaganiriye n'umugore w'indaya hariya kwiriba abigishwa ngo baratangara ngo ariko bananirwa kumubaza. Ni kenshi bivuga mu byanditswe ngo baribajije ngo ese noneho mwari mu byamugendegeye gute, n'abafarisayo bakavuga ngo iyaba yari umwana w'Imana ngo yari kumenya aho yacumbitse. Turi kumwe? Kubera iki? Kubera ko ibo bahagaze mu giti cyo kurebesha amaso ya muntu. Ariko umva icyo Imana yaje kudukiza muri Kristo Yesu. Yaje kudukiza iki turimo ngo yubake ikindi gikwiriye kutubamo giheshe Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Hari ubundi twaganiriye hano, ntabwo Yesu yaje kuturera nk'uko ba data na ba mama baturera, ahubwo yaje gusenya icyo Satani yubatse muri twebwe ngo yubake icy'Imana. Bwana sifi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Mu gitondo twabwiwe ngo cyaba cyiza cyaba kibi Imana yaje kugisenya. Kwizera rero guhesha gukiranuka no kwemerera ufite ubwo bushobozi Imana yabweguriye ngo asenye icyo cyadutandukanyije n'Imana kiba muri twebwe, hanyuma yubaka ikiduhuza n'Imana ariwo mutima w'abana b'Imana. Umuririmbyi yaravuze ngo umvugutire kandi uncure inkamba zimvemo umpindure icyuma cyawe uhora. Bwana sifiwe. Simugatoze kamere kumvira Imana ntiza yumvira Imana, ahubwo nimwemerera Imana yisenye kugira ngo yubake kamere yayo muri twebwe izobone uko isohoza iby'Imana ishaka. Ibi tuza dusohoza twise ngo nibyo sibyo mu maso y'Imana ni ugukiranuka kwa muntu. Nitutagira ukurenza uko ntaco bizotumarira. Imana idutabare idushikirize gukiranuka kwayo ubwayo kurenza uko twibwira ngo niko gukiranuka. Mu bisanzwe hari abantu bamwe b'imfura tubana batobasha gutuka umuntu habe nubwo yo mukubita urushyi, ariko ntimukaza mubwira ngo ni beza kuturusha mu buryo bw'abantu, ariko mu buryo bw'Imana Imana ntiza yita kuri bene ibyo. Imana yita kumwemerera gusenyuka no kubakika kuko Imana ibishaka. Haleluya. Haleluya. Hari igihe kimwe icyo kintu cyasigayemo kintindamo cyane. Hari igihe kimwe twireganyeho n'abacu nko mu 2000, umuntu umwe arambwira ngo ntugasubire kunyiregaho ngo uzureka nkwiregeho ngo kuko wewe uri umukirisitu ngo jewe nije ngugira amakosa. Ati wewe iyo duha dutonganya gutya muri gurupu atuza wamugira ngo turimo twatangira kugamba abantu bacu bagenze ukundi atuka Musa nugeze nk'aha hanze kugira ngo uze kugaruka iyo sije yashize ataho bagira ngo umuntu yagira ngo aragutonganya gutya ukwa Musa nk'aho atari wowe hayabwira ukamuceceka. Ati none uzureka nibiyegereza abantu bari hariya ku irembo protocole abashitsi ndi bakaza baza ngo babure babishaza nk'aho nta abo mutazi nuko narimbica ijisho nimba ariko bimeze simbisi nimba ari abarebera hariya nabo nibakomeze. Turi kumwe? Ati wewe uzureka nkwiregeho wone umubyeyi twabana gubye yarasinzire ntakibaho. Ati uzureka nkwiregeho njewe manyanga. Ati naho wewe ati nzasaba Imana ngo mere nkawe. Yo nama ngendera muri uwo munyenga ngira nyine ngo nibyo igihe cyo kugendererwa kigeze
sanga ndi mubi bikabije kuruta abazaba bagaragarwaho n'ibyaha kubera iki icaha ni kimbamwo icaha kirenze icyo nkora ni kigize njyewe ngo umutima Kristo yaje gusenya bavandimwe ngo aturemere umutima mushya uko ko uko ndatukanye ba yampaye nkano singira ngo aho gukira ishushira wokira ubuganga yego singira ngo aho gukira umuriro wokira indwara itera umuriro uko tuzamubona tuzaturwana natwo sico kibazo cyacu ikibazo cyacu nuriya mutima wagomeye imana witwa ngo ni umutima wa kamere muntu imana ikohereza Kristo ngo aze kusenya kuba mwemerera namara yuba ku mutima mushya ukiranuka bitavuye mu by'umuntu yakoze bivuye mu kwemerera imana ngo igukore haleluya nico Yesu yise ngo numurimo wiwe muri Yohana hariya ku 8 ngira ngo cyangwa gatandatu no kuri 29 baramubaje ngo tugire gutegura ngo dukore imirimo yawe arabasubiza ngo umurimo wanje umurimo w'Imana numwe ngo nukwizera uwo yatumye kandi kwizera uwo yatumye ngo nubushobozi buhesha abantu kuba abana nukuvuga ngo ntibari basanzwe ari abana b'Imana ariko nibemerera uw'Imana yatumye ngo abagenze uko ashaka ngo birabahesha guhinduka kuba abana b'Imana noneho Yesu asanga hari abantu bigize abana b'Imana ngo kuga imirimo myiza bakora arababwira abigishwa ngo nimumera nkabo namwe ntaho muzogera ngo keretse ugukiranuka kwanyu kuruse uko abandisi nuko bafarisayo twaganire hejuru yo kwizera mu gitondo twabwiwe icyo aricyo Petero yanditse aya magambo uku kwizera uku gukiranuka tuvuzeho ngo guheshwa na kwa kwizera ntibibaho habaho gusenya kimwe no kubaka ikindi nirwo rugendo abizera barimo haleluya haleluya ikiza kitubabaza rero iyo turi mu materaniro ni igihe havuzwe ikintu gitandukanye nuko umuntu ashaka ukundi hakindi tuzadufa n'abantu sinzi n'uwaduhaye aka kazi ko guhagarara imbere iby'ukuntu hakindi dufa cya kabiri keretse icyo kuko tuzatubahagarara imbere tukavuga ibiresha nuko urugendo rungana muri twebwe rwo kumwizera kuko nitwovuga ikirenze icyo noneho twakivuga twavuga aho agejeje adusenya natwubaka tukabipfa ngo twavuze ibitajyanye ngo nuko umuntu wese ashaka turi kumwe kandi cyo si ikindi ni wa mwanzi w'Imana ari wo mutima wa kamera tubamo twese ukusu umuntu muba mwanze pi muzamugira ngo abantu si bamwe ni bamwe uku twese amafuti namwe nabizera nitugira umugisha wo kwizera ni kumwe si kubiri ariko impamvu abantu bahindukira bakagutunga urutoki nuko tuba wabaye Imana tuba wabaye uriya Yesu Kristo wabizawe na Maria oyashye ubuhamije gusa aho agejeje kubaka anagusenya n'urugendo turimo rwo gusenyuka no kubaka karasenyuka icya Satani kiba muri twe hakubakika icy'Imana kigomba kuba muri twe kugeza tugezaho Kristo atwara ingoma ye muri twebwe tugahinduka ubwami bw'Imana turi inaha mu isi ubwami bw'Imana ntibuba inyuma y'ibicu biri indege zigenderaho hejuru ubwami bw'Imana Yesu yaravuze ngo nimusenga mujye muvuga ngo buze kandi ngo iby'Imana ishaka ngo ari byo biba mu isi ngo nkuko biba mu ijuru uku kwizera rero twari tuvuze Petero yabyanditse ahangaha muri iki gice cya mbere umurongo wa w'icyenda avuga kuko ingororano yako ari agakiza ubwami bw'Imana ni agakiza kacu ntituzogera mu bwami tutanyuze muri iyi nzira yose kandi irimo ibisitaza irimo ibitsinsi irimo iki ibirimo ubu bwami buturwanya bwose buturi imbere
kandi saha hanze ni ibiba biturimo kuko byanditswe ngo abamoni abahivi abayebusi abaki ruya rugendo rw'abana b'Isiraheli bava mu Kanani bajya bava mu Egiputa bajya mu Kanani bagiye barwana n'amahanga hano mu nzira ariko ngo bigereranywa ngo n'urugendo rwacu ubwo kuva mu mutima wa kamere tujya mu mutima wa wundi wa Kristo Yesu ngo tugenda turwana n'amahanga turimo kubwo kwizera tukagenda tuyatsinda kugeza igihe tuzahinduka inzu y'Imana yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Imana yunamura imitima yacu tureke kwishingikiriza kuri comportement kuri conduite twishingikirize kururiya ubaka kandi ariko asenye bya Satani akubaka iby'Imana kugeza bisenyuye byose tukageraho tutakirwana n'ikintu muri twebwe ahubwo twabaye ubuyobozi buyobowe n'umwami wacu Yesu nicyo cyifuzo ariko ubu nyine turebanye gutya kujisho twokwitana amazina kuko nta wo buri kosa sukuri ariko ibyo ngibyo mureke dutumbire Yesu adukiza umutima w'icyaha aturemera umutima mushya wumva Imana ukayumvira Imana igahabwa icyubahiro mubo ihamagaye kandi abayitabye. Haleluya. Haleluya. Twari tuvuze ngo Petero wa mbere igice cya mbere umurongo w'icyenda haravuze ngo kuko muhabwa agakiza k'ubugingo bwanyu ariko ngororano yo kwizera kwanyu. Gukiranuka guheshwa no kwizera ni ugusenyuka kw'ibya Satani hakuba kw'iby'Imana bikatuganisha ku gusingira agakiza k'ubugingo bwacu ari bwo bwami bw'Imana. Ntabwo agakiza ari ikintu kiba ku cyumweru ngubwo wavuze ngo Yesu umwami nka kwa kundi twavuze ahubwo ni urugendo rwo kwiyambura ikitari cy'Imana cyose tukagenda twambara Kristo kugeza ubwo tuzogera ku rugero rw'igihagararo cye. Haleluya. Haleluya. Twaba twumvikanye aho ngaho ndashaka kwicara. Gukiranuka kutatwinjiza mu bwami mu mwuzuro w'ubumana nuko abafarisayo kwabarekeye uko bameze mu mitima hanyuma kubatwikiragaho k'intama ko gukora ibisa n'ibyiza mu maso y'umuntu ariko mu mutima nta rugendo barimo. Ariko ugukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera Yesu Kristo kutwambura ibitari by'Imana kukatwambi kubumana dusatira kugera ku mwuzuro w'Imana ubwo nibwo Imana iziha izahabwa icyubahiro nkuko bikwiriye. Umwanditsi yaravuze ngo sinzi kugushima nkuko bukwiriye ngo ariko hari uko nzogushima nkuko bikwiriye si mubihe ahubwo nukumera ukuntu ubwo tuzogenda dutakaza kidakwiriye muri twebwe nibwo Imana izogenda ihabwa icyubahiro muri twebwe kugeza aho kizoshira cyose hagasigara icyubahisha Imana tukayishima nkuko bikwiriye kuko Imana ntizishimwa no kwikaza kwacu ahubwo izishimwa n'ibyo yiyubakiye ubwayo. Abayemerera rero nibo babiswe ngo nabizera kandi uko kwizera kuduhesha gukiranuka kandi gukiranuka na kamero n'ukumera ukuntu si ugukora ukuntu mureke kurwana no gukora ukuntu kandi mumeze ukundi kuntu mureke Kristo atugira ukuntu bihesha Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Aka kantu nigeze kukivuga twatuganira bisanzwe kugira ngo n'ubwonko bwumve twagiraga baramubaca ahantu simbavuze akamagira igihe cyo guceceka nimba ageze atekereza ngo reka yirinde kuvuga nabi hagaceceka hari uwatubwiye ndibutse ngo igihe yacecekaga mwabo ngo mukecuru yageze avuga ngo rwuzuye hagaceceka ni ukuri yaje kuvuga hashize nimba ari iminsi itatu cyangwa ari ine cyangwa mwese mukasama mukayoberwa nimba ari muzima cyangwa bwashize akamavuga nk'utarigeze agira ubwenge bw'umunsi umwe
kandi yageze avuga neza neza ahagaze hagati mu muhana akamatunduruka akazavuga akavuga kandi hatukana kandi ngo ya minsi kwari nko kugusanga kwirinda gukiranuka kwa muntu n'ukwirinda iki kurimo ariko gukiranuka kw'Imana n'ugusenyuka kwikiri muri wowe ngaho bitandukaniye gukiranuka kwa muntu n'ukwirinda indwara urwaye ariko gukiranuka kw'Imana n'ugukiri iyo ndwara kandi nta wikiza nta ufite ubushobozi bwo kwikiza hari uw'Imana yatumye kandi aracyari kwa twinginga muri wewe apana muri jewe ukuba impamvu mbabwira si ukubinginga oya ko ndababwira makuru yicaha yakora kandi simvuze ngo nagezeye pipipi ndumubisi nkamwe cyangwa ndi inyuma yanyu ariko Imana ishimwe ku rugendo rwo kwiyambura kitari cy'Imana byibuze rwatangiye hakaba hari ibyiringiro byo kuzoshikira uriya mutima utakigira igikomoka kuri Satani niyo mpamvu abafite ibyo byiringiro baza bahura bagakomezanya bakavuga ati njewe naraye nguya naraye naniwa naraye ntebagaya ahangaha mwaganira muri babiri mugasubizanya mu intege bibiri ikavuga ngo babiri bararuta umwe ngo iyo umwe aguye mugenzi we azamubyutsa bagakomeza iki urugendo rwo kugira gute rwo gutakaza ikimbamo kinyanduza no kuremeka kw'ikimbamo gikiranuka kiva ku Mana kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Abafarisayo rero cyababaje ni iki nuko amazina bari bafite yayandi ya makerubi yahindutse ubusa ku mugaragaro mu bandi bantu yabaye nka atashatse kuvuga ko ibi byose nakagahanya kose ari ubusa uyu muhungu ntafite dayimoni ati n'ubusa n'ukuri n'ubusa ibitava ku Mana n'ubusa ati nimwemere Imana ibakore haleluya isenye ibyo mwari mwubakiyeho yubaka ibyayo ibyo n'iby'Imana ibashakaho. Abaroma 12 haravuga ngo dutange imibiri yacu ibi bitambo zo kugira gute kandi ngo hariya munsi akavuga ngo kandi ngo tugize imitima ngo duhindutse rwo tugize imitima mi iyo mitima misha ngo niyizi cy'Imana ishaka kandi ngo cy'Imana ishaka kiraboneye ni cyiza kiratunganye turi kumwe nuvuga ngo iyi mitima yacu ntizi cy'Imana ishaka ahubwo izico dushaka ku Mana biratana ni ibintu binyuranye ico dushaka ku Mana ni kitwa kobokeye amavi ariko cy'Imana dushakaho ni kidwanze iriko yingingira muri wese umuntu akavuga ngo aho ibyo se igifu kirabishya hestoma irabikanja se bibiri kavuga ngo uhabwa ibyisi byose yamara kimwe ubugingo ngo bizomumarira iki nuko ngo turiko turingingirwa guhabwa ubugingo kandi ubugingo ni ugutakaza twebwe bakera hakubakwa twebwe bashya baremwe n'Imana ubwo nibwo bugingo bw'Imana duhabwa tukabuheshwa no kwizera uru rugendo rwo kwizera rero ingororano yarwo ngo nagakiza gukiriki gukira icyo turi cyo. Haleluya. Haleluya. Agakiza si ukuvuga ngo uko mpaye mvuga oya ni ugukira ikimbamo kitakomotse ku Mana tituzogera kuri iyo ntambwe tutanyuze muri uru rugendo rwo kwizera abavandi tutanyuze muri uru rugendo rwo gukiranuka guheshwa no kwize no kwizera twaba turi kumwe ndarangije narimba sogongeje bukeya ikijanye n'ikiriko cyubakwa muri jewe n'igisenyuka kuko ikitari cyabara amagambo kuvuga Imana no guhamya Imana ni ibintu bibiri bitandukanye. Yesu yasanze abafarisayo bavuga Imana ariko kubwira abigishwa ngo muhamye Imana kuyihamya ni gute ni ukuvuga icy'Imana yakoze ni ukwerekana icy'Imana yakoze iyi ni bafle iyi ni isaha mu buryo bwo bufatika iriya ni mixeri aka ni agatuti icyo ni ikintu gihari ariko tubivuze bidahari ni umugani
nukufa ngo kufuga imana tukavuga ukuntu abisiraheli bajabutse inyanja ntituvuge icyo imana ihaye isenya none muri nje nici ihaye yubaka ngo dore do eh tuba twavuza imigani tuba twabaye abafarisayo ariko nukuri ko turahamya Kristo haraho amaze gukonjora ukutwara amabuye manini cyane ariko hari igice kimaze gukonjoka kugeza akonjo abimazeho hatagisigaye ibuye rigeretse kurindi buye imana ikabona ikibanza cyayo uko kingana nkuko icyifuza tukaba tubaye abimana batakivanze nikindi haleluya haleluya ubwo buhamya rere gituma ari bubi mu maso no mu matwi ya kamere nuko buba buhaye buvuga ica abantu badahaye babona noneho abantu bakagira umujinya ngo none umuntu wese yakibonye ubwo nukwibesha siko duhaye tuvuga ntiduha dutungana intoki wa musaza wiwanyu ngo barabwirije mu mukutano ngo aruharika hasi arika hasi kugira ngo yihisha amaso yuri kuvuga imbere noneho ngo yike hasi yavuye ku ntebe ngo araguma abona niwe hayareba kandi niwe hayabwira ngo arahaguruka ngo aravuga ngo se urabonye ngo mu mukutano ngana gutya ngo ari nje uguma kwama uvuga mu bantu mubana cyangwa muki mukuri ntiyari yavuze izina ariko icyo yari yavuze cyatwikuruye uko bimeze muri we agira ngo nabandi babibo nica abafarisayo bangiraga Yesu kandi nicyo cyamuzanye n'ugushira ibyo ahagaragara kugira ngo abone uko abikuraho yubake iby'Imana ishaka mu buryo bw'ibanga ry'ubumana haleluya haleluya guhamya imana no kuvuga imana twari tuvuze nguvuze ngo Israheli irajabuka igera hariya mu butayu bigenda gutya ubuhaye uvuga imigani ariko guhamya imana no guhamya icimani hayikora mu bugingo bwawe byitwa none kaba gato ariko kakaba kanofori kakaba gato ariko imana ikoze haleluya yego nukuri yego kabisa imana yabwiye Yosuwa ngo ahuzaho kandagiza ikirenge hose ndahagu bira byari ubuhanuzi bwa Yesu aho Yesu azakandagiza ikirenge hose muri wewe nukuri hakaba hiwe nuko akokanya kokamwa akogafasi kazoba kabaya kiwe tikazosubira kuba ka Satani nasubira gufata undi mudugudu agasubira gafata uwundi kugeza yose ayifashe tukaba b'Imana ko muntu ari byo bibi ahubwo dutegerezanyije amatsiko gufatwa kwiyo midugudu itubamwo yubatswe na Satani yose igasenyuka igahinduka ubutware igahinduka ubwami bw'Imana Imana akaba ariyo idutegeka tutakivanze nikindi icari cyo cyose nabonye umunsi umwe tuva gutarama tunezerewe twahanuye twakoze ibintu bikomeye umwana umwe yamadutuka nabi kandi tumuhaye lift nimba byaragenze gute amaze abahungu bazabihuta gukubita iyo mureke kandi ntitwabibuje wenda kubera mu izina rya Yesu yari kubera ubufura busanzwe mureke umwana murakubitaye muramwica mureke turagenda ngo twinjire mu nzu gutya umubyeyi imwe twari tugezemo mu wiwe aratubwira ngo ntimuri abagabo murimbwa ngo gituma mutamukubise mu izina rya yego akamenya ko murabaga ninde muri twese utameze nk'uwo mubyeyi ntawe none se nituguma kumera gutya ko murumva hari aho duhaye tujya oya imana irashaka ngo isenye ibi byatwebwe yubake iyo noneho ga timeze nkatwe nukuri timeze nkatwe imeze nkayo niyo mpamvu ifuha irafuhira ibitari yo muri twebwe kugira ngo yubake ibyayo isigarariyo yonyine gusa itakivangirwa n'ibiyirwanya bitubamo Yesu aravuga ngo ubu nibwo bugingo buhora ko bakumenya ko ari wowe Imana y'ukuri yonyine bakamenya uwo watumye ari we Yesu Kristo Imana y'ukuri yonyine ni igihe izaba yaganjije ibindi byose bitari Imana muri njyewe apana muri wewe wenda wewe yarabirangije ko ndavuga nti ko ndabaho ubuhamya
njewe ndiracaka ndi mukugira ukyanga amasanga ijisho ko rirandeba by'ibitari imana ariko hari ibyiringiro bidakoze isoni byuko yatangiye umurimo mwiza wo gusenya za satani no kubaka iby'imana izo usoza iurangiza ko turagenda nayo polampola gahoro gahoro mu buryo butagaragara imana izahabwa icyubahiro mubayitabye haleluya igihe izabisigaye ariyo mana yonyine y'ukuri ibindi byose twitiranya n'imana byakuweho uko gukiranuka kwacu rero kugiza iminsi kwa raduhagitse ahantu mu ikono imana itugobotore gukiranuka kwa muntu ituremere gukiranuka kwayo guheshwa no kwizera umwana wayo biduhindura abana b'imana kugira ngo imana ihimbazwe iyo ugira ikikora kandi kagikomeza imana ntikunda gufashwa gufashwa kw'imana ni ukuyemerera gusa niko kwizera naho giyugize ngo giye guterura ngo uyifashe nico uhuza yazize cyonyine takosa yarakoze yaragize ati iyo mpanye nka isanduku ngo ati kandi byari bifite abarishi ngo yamagwaho tugize iminsi dufasha imana kandi niyo manota dufite mu bantu ariko nirwo rupfu dufite ku mana irebe bitagaragara iyo nguni satani yadushizemo yamanota kugeza igihe tubera abakerubi mu maso y'abantu imana iyidukuremo isenye uko gukiranuka ituremere koroha dukiranuke gato ariko k'imana kugeza imana ihawe icyubahiro haleluya abafarisayo bageze bamabiyiriza baruha abasaza imvwagagaze kaza bagatanga icyacumi baruha bagatanga icyacumi cy'isogi na nyiragasogereza yesu yabareba gutya kamababona baracameza uko bahoze bameze akavuga ngo muri indyarya kandi muzabona ishyano ngo kuko ibyo muhaye mutanga mwibwira ko ariko gukiranuka ngo ahubwo nibibatanya n'imana ngo dore gukiranuka nguko ni njewe nahishuwe kugira ngo mutakaze iyo mitekerereze mwari musanganwe yababujije kubona imana muhabwe gutekereza kwa kristo bituma imana ihabwa icyubahiro bakamubwira ngo ubwo ibi ngibi ubinyujije mu ikaramu y'umutuku no gupfukwiriye kwi baramwishe ariko imana ishimwe yarazutse ku munsi wa gatatu abonekera benshi ndetse nabera benshi n'ubu ni muzima muba mwizera imana iduhanana umugisha wo kwamburwa ibyacu no kwambikwa iby'imana kugeza imana ihawe icyubahiro ku umuntu ku giti cyapana muri methodiste oya apana muri bakina mama apana mu bayumba apana mu bapastora apana mu bakorari apana umuntu ku giti cye imana itugenza ukwihaye twingingira kutugenza iduhindura abayo bari imbaraga yego kabisa haleluya ko murumva imana ihaye twingingira ubusaba cyangwa kwira twingingira kutwoha kuturoha kwira dukiza icyo twita ngo nicyo iduhereza icyo yita ngo nicyo kugira ngo itsinde umwanzi satani hashimwe ryatsinze ndi yego muri twebwe ntimugashakire satani iriya hirya bateke impengeri oya satani ni ibi bya ukutumeza uko niyo satani ukunyinwa imirimo ya kamere iragaragara nuko utumeza ukunyine hari igiti cyari cyarwana n'ikindi giti hari kanisa ryari ryakubita n'irindi kanisa ndavuga inyubako ye ni ibitubamwo ibingibi ibi nico niko gafano kacu n'abandi kandi ngiyi satani iragaragara satani aragaragara n'uyu nuko tumeze imana rero irashaka gusenya ibyo ngo hagaragara imana dore uko imeze ngo imirimo y'umwuka imbuto z'umwuka ngo ni amahoro kuko imana ngo simuvurungana ni urukundo ngo ni ukukiranuka ni ukwera n'ibiriya bimeze nkayo imana rero ko irashaka ngo bikureho ibi bishinyitse muri twebwe yubaka uko ukunda imeze ukunyinuka amahoro urukundo gukiranuka kwera biriya byose biri ni ku imeze ukumuza mubona nta hene igira amerwe y'inyama n'impamu y'imana
muzige no muri za science zose ntahe nigira merwe y'inyama habe na busa ariko akabwa imbwebwe agasheri rumungu biza biruha bikarya numwite umwite ni uruhu rwumiye ku musose kubera ko haba hakirimo nk'akantu kaganisha ku maraso nukuvuga ngo umutima wo muri Kristo ntuza ubyirinda ubifite Yesu ntiyirinze gusambana nta kwa ari ku murimo Yesu ntiyirinze ngafata kanwa gatukana nta gutukana kwa ari ku murimo ntiyirinze gutera ikofi nta kofi ryari ri murimo ntabwo yari kwa byirinda kibi murimo ahubwo yabitsinze kuko byari ko biza bitamurimo ariko twebwe ibiturimo n'iby'Imana ishaka gukuraho ngo ibikuze ubushobozi bwayo muri Kristo hanyuma yubaka ibyayo bito bitameze nk'abiriya bya Satani dusigare turaba Imana erega Satani siyo yaturemye Imana ifite ishari Imana irafuha ikeneye ko tubabayo kuko niyo yatangiye uwo mushinga wo kurema umuntu kandi ufite ishusho ye none ubu nyine ishusho dufite si y'Imana Imana ntimeze kutumeza ikimeze kutumeza ni Satani none Imana ifite ifuhe ryo kutunyaga ngo isenye iyo gahunda ya Satani yivanze mu mugambi w'Imana ikomeze umugambi wayo duhinduke ibisa nayo mugani w'abarundi abarundi bazavuga ngo haguruka nibyo mwagendanye uko hayavuga abandi bantu Imana irashaka kurema ibisana bisana yo muri twebwe Imana ituremere uwo mutima muri Kristo Yesu amen.